ariko niba uri umugabo we waje ukareba ikibazo Ni mu karere ka Bugesera mu burasirazuba bw'u Rwanda aho umugore uri mu kigero cy'imyaka 30 y'amavuko witwa Uwizeye Cecile yafashe umwanzuro wo kwiyahura muri Nyabarongo biturutse kuba Uwizeye Cecile yaranduje bashakanye virusi itera sida nk'uko asobanura uko byagiye bigenda ndi mu muhanda ngendana kuko narindi mu isaha ntegereje nanjye ntazi niba ntiragera se ndayimenye urumva ako ni isaha n'umunsi ntazibagira uri kwiyumva gato none muri rusange ubu ndumva niba ruko mpagaze umwanya ndumva naruhutse Ano hose naye nagiye kugenda meti bitugo ariko ntumva n'ubu naguheka ntumva meze neza ko sinaguheka urumuntu w'umugabo urumva ariko ubu ndumva meze neza nta kibazo mfite uretse ikibazo cy'inyota abavuga ko rugiye kwihora muri Nyabarongo none uru bite kibazo banyu gute n'umugabo wawe mbonye naramubabaje mukunda ya mbere namubabajemo mwaje muci inyuma mubabaza mpahira mwaza mbyaza Mbabaza muri byinshi ntarondora. Ubwo twari dufite ibise rero ariko ntita kwibuka ku byanjye. Nanateye n'igihe ngo nsubire inyuma njye kumusaba imbabazi ndanamuvugisha arabyanga nigumira muri gahunda zanjye. Tukomeza kubunga gutya nk'uko nayo ndimo mbunga. Ikintu wasaba bizisa nk'Imana yo mu ijuru ntayisabye umwana w'umuntu ko sinzi ku mutima w'uko hameze. Nse kuba namusaba icyaha kucyo namukoreye akambabara n'umutima w'umuvuyeho. Ariko Imana nahemukiye ntayireba imbabarire n'imbere y'Imana mpagaze imbere yayo manitse ibiganza nongera gutandukira igihango cyayo nakati ikirenge kizakata kiyobye kizahera n'ikizagaruka ariko Imana ni umunezero w'umutima ese nicyo muwe mu gihe ubundi winjiza cyane cyari kigiye gutuma ubuzima bwanjye nuko namwanduje sida atarigeze asamba na cinyuma izisaha arayifite ubwo bivuze ko nanjye ahagaze neza ndihana ibyaha byose bindi ku mutima kuko byamvuye ku mutima wanjye n'amaboko yanjye ndabikunze byose urumva kuko we n'umuziranenge ntiyarazi ibyo ndimo ntiyarazi agakino ndi gukina amagambo nkubwira tubyaranye rimwe dufite umwana w'imyaka ine Ibyuko kwiyahura bikomeza bishimangirwa na bamwe mu baturage bamufasha ubwo yaramaze kuba yashyira umwana yarahetse hasi ndetse bakagaragaza yuko iki gikorwa kitagakwiye yaragiye gukora cyo kwiyambura ubuzima ubwo ikibazo rero kugeza isa ntaho tuzi ibibazo afitanye n'umuryango n'umugabo ntawabimenye buri kubona ko ari umugabo umutekano ariko hamagara umugabo we ngo amubaze ko ibibazo bimeze ubwo nibyo bategeje ngo barebe uko gahunda zimeze ikibazo mu iyi minsi ngo zikigeze sinzi ikibazo zifite gusanga ngo zikigeze ziri gushwana ntiwamenya gahunda zabo sinzi ikibazo cyiza ngo mu iyi minsi abagore n'abagabo sinzi ikibazo bafite umugore dusanze mu gitondo kuvuga ngo tugiye kwiyahura sinzi ibibazo afite tubanyetse umwana aragenda bagiye kwiyahura ku Nyabarongo bageze baramugarura nica abayobozi bari kumuhagarikira ngo abaye bahamagaye umugabo we umugabo niwe wategereje ngo barebe ikibazo ko kimeze n'abayobozi baze ngo bakimure ikibazo cy'umugore bandi kibazo afite yaraje kwiyahura muri Nyabarongo nibande bamufasha n'abayobozi bavuye kumuvanayo yego riya nabonye afite ng'ikibazo cya stress noneho rero ubu mpagaze hano nari ngiye gusenga ndavuga ntireka ntega amatwi numve nari ndi kubwira abangabo ngo bareke atuze haboneke umuntu umuganiriza yumve ibibazo afite kuko ari kuvuga ngo afite ibibazo byinshi ngo amakosa yakorewe umugabo nuko mbona nyine wenda yaba afite ikibazo ariko abonye umuntu umuganiriza akamenya icyo kibazo ashobora kumufasha mu bibazo by'ihungabana afite okay uyu mumama twumvisha amakuru ko hari umumama utaye ibintu yari afite by'imyenda n'ibikapu hano ku muhanda munsi y'amashuri bakimara kubimenyesha turamushakishije tumaze kumushakisha tujya badufasha ama moto tumwirukanseho dusanze ari ku kiraro twumva n'indi nkuru ko yari afite umwana w'umwana muto w'imyaka hagati y'ine cyangwa itatu atari hano kuri sitasiyo rero tumenyeshe polisi tumugira inama yo gusubira inyuma akatwereka umwana ahari bw'amahirwe uwo mwana abanyonzi bahise bamumukurikiza bamusanze mu karumuna umumama atubwira ko yemeye gusiga byose akurikiye umwami Yesu niko kutubwira ko atabura hasiga umwana mu by'ukuri uwo mwana ahise amufata amushyira ku mabutike ari aho ngaho avuze ko akurikiye naho nta kintu ashaka Ni mu gihe ubwo twakomokaga muri aka gace uyu mugore yarakomeje kugenda acungirwa umutekano n'inzego z'ibanze ndetse banarushaho kuvugisha umutware we gusa umutware we akagaragaza ko ntacyo ashobora kuba yavugana nawe
ni mudugudu wa Nora mu kagari ka Ruhango mu murenge wa Gisozi ho mu kare ka Gasabo aho mu ijoro ryakeye ahakora umudamu witwa Uwase Karine yaraye acucuwe ibintu byose byo mu nzu yaho yacururizaga muri mudugudu wa Nora ngo aho inandaro y'urwo rugomo ituruka ku munsi wo ku cyumweru gishize ngubwo gitwa nka Murise yazaga kunywera muri aka kabari ka Karine nyuma yo gusabana nawe ngo agashaka gukora ku bice by'ibanga byiwe niko Karine nawe ngo yaje nawe kuhita amusubiza amukubita icupa mu gahanga nkuko abivuga kibazo ku cyumweru no mugabo yaje kunywera mu rugo aje kunywera mu rugo umugabo atangira kunkora kora arankora kora umugabo ndamwiyama abantu barabirebaga umugabo bigera ubwo ncwanyuriraho umupira nsigara nambaye ubusa mu bantu sigaye nambaye ubusa mu bantu kugira ngo ndekure njye kwambara nibura wenda mishe ubwambure bwanjye abona nk'umugore w'umugabo ntago nari nishimiye kwambara ubusa mu bantu rwose namukubiza icupa nari mfite mu gahanga umugabo arandekura muri iryo joro aragenda yateye igiteri iwanjye baransenyera inzu inzugi barazitwara ibikoresho byose barabitwara uburiri barajyana uburetse gutya amagazi nta kindi kintu mfite imbere n'inyuma none z'inkomoko zose wa mugabo we ko zavuye kuri wa mugabo dupfuye kwa nkoze mu mabere bikarangira nyuma y'umunsi umwe nyuma y'amasaje kunsenyera bigeze angaha hari ikintu utabona ko kuba hari aho nsigaye nta hantu nsigaye rwose pe nkeneye kurenganurwa ubu nta nubwo nabona n'amafaranga yo kugura imvange zo kurya rwose intandaro yabyo mpamya nashidikanyaho ni uriya mugabo twagiranye amakimbirane ku cyumweru mu ijoro ryo ku cyumweru munsi w'ejo sinahiriwe hari hari abakozi natajye ngaruka nsanga ibintu ari gutya byagenze abakozi banjye icyo bakoze bahungishije amagara yabo kuko nawe urabibona ahantu habiri hameze gutya ntabwo bari kwitambika nta kintu na kimwe babashije kuramura mu nzu yose ni uku nguku byagenze ryatangiye ejo bundi hano haje umugabo Jonas niba arimo anywera aha ngaha noneho bagiye mu nzu gutya gihe nari ndi hano hanze hagiye mu nzu gutya bagaruka gutya uyu mwaba abwira ati tigewe nkora amabere sindi umugore wawe oya bashikanira aha ngaha mu muryango nari ndi aha hanze oya ba yasohotse hanze ngo tigewe nkora amabere sindi umugore wawe ku ruhande rw'ugitwa nga Maurice we ahakana ko ngo atigeze amukorakora mu bice by'umubiri we ngo ahubwo yibaza icyatumye amenwa gahanga uyu muvandimwe musanga hari arambwira ati ntinjye kugura agacupa icupa turarimwe urumva angurira n'irindi cupa noneho none uyu Karine arambwira ati yonasi ngomba kunyishyura amafaranga yanjye amubwira ati ko nta ko bari kunyacya ko ndangaga na kwatse ati ukwishyura kahari waretse amahane ngiye kwitura angurite vide moto ati siwunjije iki Karine ati yakora nta kintu nigeze namukoraho umupimyi w'inzoga usanzwe ukorera Karine we ngo yabanje kuburirwa n'insoresore zabanje kunywera muri aka kabari ngo bamumenyesha icyari kigambiriwe muri iryo juru ngo banamusaba kukwigendera mu mahoro ntandaro yabyo njye ukuntu nabyumvise byaturutse ngo Karine ngo yakubise Jonas ngo amumene umutwe kandi byabaye njye ndi muri kompari ntabwo mbizi pe ngo twarakoze nimugoroba nko mu masaha atanu nibwo baje nyine abahungu ba hano ku muhanda bitewe n'uburyo nyine bajyaga banywa inzoga tukabishyuza bamaze kunywa ubwo nanjye nazibahaye nzi neza yuko bagiye kubikora nk'uko twababigenzaga nyine njye nazibahaye barazinywa zishyira muri konza muri tajeri bamaze kuzinywa ngiye kubishyuza barangije barambwira ahubwo nimvuga baranyita barankubita ubwo mu kubishyuza bahise banjyana ku ruhande barangije barambwira ati wowe ati wagurire ati Karine bamuguririye ati nta n'ikintu kiri burare mu hano nyine barazimwe bamaze kwishyura ku ruhande barambwira ati ahubwo wowe ati niba hari amafaranga wakoreye icikire mwigendere ati wo kugira ngo bizagukurikirane ndavuga njye ntabwo nagenda aha bahita ku isi ya cyenda aha hantu hari igenda si byo urugomo rukorerwa aha ngaha biteye ubwoba cyane urumva ibi rwose mutuvuganire ibintu bikorerwa aha ni ibintu biteye ubwoba cyane nta rondongorira haba barabishya gusa nzi neza ko nta mutekano uhari pe ni ibintu bigaragara biboneka yaba umujura ufashwe n'ugukubita bakajugunya mu mukoko yaba iki nta mutekano uba hano
Ubwo twavugishaga ubuyobozi bw'umurenge wa Gisozi twasanze buri mu nteko y'abaturage kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru ngo ariko nk'ikivuzo cy'abaturage batuye muri mudugudu wa Nura basaba ko ngo hakazwa umutekano urugomo rwa hato na hato ngo rukaba rwahacika.